kwisi yose Afrika mu Rwanda umwana wese akwiye kurerwa mu muryango mukunze kandi witeguye kumufasha gukura neza nta ushigajwe inyuma no child left behind. Nta mwana n'umwe ukwiye gusigara atererwe mu muryango nubwo abafite ubumuga bukabije ni kimwe mu byo umuryango Hope and Home for Children Rwanda ufatanyije n'inama y'igihugu y'abantu bafite ubumuga ndetse n'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera abana NCDA biyemeje kandi bakaba bagenda babigeraho buhoro buhoro ariko uwo muri politike turi kuvugurura turifuza yuko umwana mu bishoboka byose umwana yaba mu muryango ahubwo noneho umubyeyi akoroherezwa buryo ki wa mwana ari bujye mu ishuri kandi ni ibintu bishoboka mu byo dukora byose icyo tuba tugamije nuko umwana wese wari wese arererwa mu muryango byabonetse yuko ibigo bifite abana bafite ubumuga nta gahunda ihari yihariye yo kubasubizayo ku imyumvire yari yuko nta serivisi zihari biragoye kuba imiryango yabitaho byajyaga bikorwa kenshi ugasanga abana badafite ubumuga nk'abari muri mu bigo by'imfubyi hari usanga harimo abana badafite ubumuga n'abafite ubumuga usanga rero no kubaha imiryango kenshi baritwariraga b'abana badafite ubumuga abafite ubumuga bagasigaramo niyo mpamvu y'iyi gahunda tumaze mu myaka itatu tufatanyije nanone na NCPD hamwe na NCDA kugira ngo n'abana bafite ubumuga nabo bashobore gusubizwa mu muryango ni ukuvuga ngo kubera ubuyobozi bwiza habayeho gahunda ya leta yo kuvuga ko hari abana bari mu bigo by'imfubyi bakeneye kurererwa mu miryango ntabwo nitaye ku bushobozi bwanjye sinitaye ku mutungo mfite ahubwo njye numvishije bari abana bari mu bigo by'imfubyi ari abana nk'abandi bakeneye urukundo bakeneye kubona umuryango bibonamo nashyikiriye umwana ndavuga nti umwana ngomba kumuha urukundo nawe akabona papa akabona mama ndavuga nti uko abanjye babayeho n'undi azabaho uko nguko naje gukorerwa ubukangurambaga n'umushinga wa Hope hanyuma ndagenda bampa amahugurwa bivuga ko nemera kuba marayika murinzi umwana rero igihe kigeze baramumpanda muzana kuri ubu gahunda ya No Child Left Behind imaze gufasha abantu bagera kuri 41 barerwaga mu bigo bibiri Wikwiheba Mwana na Centre Inshuti z'abakene gusubizwa mu muryango cyane cyane ko ikigamije ari uko nta mwana n'umwe ufite ubumuga wasigara mu kigo ndetse n'abamaze kugezwa mu miryango bakaba barabyishimiye mbere yo kuza kwiga muri iki kigo nabaga mu kigo cyangwa bita Wikwiheba Mwana badufasha mu kwiga mu kurya nyine kujya nyine badufashaga kujya tugira imibereho myiza Hope yaradufashije nyine tujya mu miryango tugeze mu miryango duhita tubona difference irimo n'ubundi yo kuba mu kigo no mu rugo itandukanizo ririmo kigo n'abagamo wenda mubyeyi yasuraga wenda nka rimwe mu kwezi se cyangwa nka rimwe mu mezi abiri ariko ubwo itandukaniro ririmo n'ubundi mba ndi kumwe na mama mpura n'ikibazo nkamubwira ati mama dore ikibazo afite ni iki akagira uburyo akifashamo wenda twaba turi nko mu nzu tukaganira yavuye mu kigo atabasha kugira umurimo n'umwe yakora biyongeye kwahirira nka rige tujyana kamfasha bo yaje atabasha kwicara yaje yarazingamye utamenya ko ari umuhungu utamenya ko ari umukobwa igitsina cyararigise ariko ubu uyu munsi Manzi Inosa ndamubwira nti njya mu nzu nzanira igikombe akakinzanira izo mpinduka zabayeho no gutinyuka abantu nimba kubonye kabiri hano arakumenya asigaye azi no kwakira abantu ngo nibaze bicare asigaye azi ko ibiryo bisangiwe biryoha ubundi ubu nta muntu wamukoreraga mu isahani bakunda kumva urukundo rwinshi rwabazaho ariko no kuba afite uwo abyerekana ibyiza yageze hano rwose no kuvuga nk'ubu wa mugana atazi no kuvuga ariko ubu ngubu aravuga nta kintu kimwe atavuga ndetse ahubwo asigaye arengesha n'icyongereza ibyiza ngo yanyigishe mu kuganira n'imiryango no kubazana bagasura ibigo bakareba uburyo abo bana bitaweho
basanga bikorwa mu buryo busanzwe na amaboko y'abantu bibikora bakoresha ibikoresho bihari no kuvuga ko ibyo bibura mu rugo ushobora kububuza ubushobozi icyo ngiye ubushobozi bushobora kuhabwa umuryango navuga mu bushobozi ni ukuvuga kuvuza abana kuko umwana ashobora kuba afite ubumuga bukomeye akeneye kuba yavuzwa kugira ngo ashobore nibura kwicara mu ntebe atagoma buri gihe aryamye bikorohereza umuryango kubitaho arabura usanga muri uwo mushinga twubakira inzu dusanze ntanze afite ifatika dushobora se kuyihindura dushobora kubaha ibindi byangombwa n'ibitagira amazi n'ibitagira umuriro Inayo mpamvu ubona ko muri iyi gahunda turimo harimo parti ikomeye cyane yo kujyana abana mu rugo ariko icyo kigo cyabitagaho tukagihindura deke icyo twakoze nta kindi rero ni uko twanafashije kubaka ikigo gishya gizafasha noneho atari b'abana 36 ahubwo gishobora gufasha abana barenze 200 noneho turashaka ko noneho serivisi ziza zikajya muri cya kigo hakabarimo abantu bafite ubumenyi abana noneho bakajya baza ari benshi bakazagabwa serivisi ku manywa nimugoroba bagataha muri ya miryango yabo ni akarusho ni byiza kuko abana badafite ubumuga iwabo ntabwo babasiga mu nzu ntibatumaga basohoka ariko noneho babyuka babazana bagasubira mu mirimo yabo kuko birirwa hano bazana mu gitondo bakahirirwa saa kumi bakaza kubatwara bahinguye bavuye mu yindi mirimo byafashije imiryango abana nabo bafite ubumuga ndabibona ko baba bishimye noneho abadafite ubumuga nabo barebye abo bana babona ko babaho ubona nta gitangaje bamaze kubamenyera ubona ari byiza si ugusubiza abana bafite ubumuga gusa mu miryango ahubwo Hope and Home for Children ku bufatanye n'abafatanyabikorwa ifasha abantu bafite ubumuga kubatatandukana n'imiryango yabo biciye mu bufasha butandukanye cyane cyane ko mu mbagamizi zagaragaye ari uko ababyeyi babo cyangwa babarera bibwiraga ko badafite ubushobozi bwo kubitaho uko bikwiye bityo bagashaka kwegurira inshingano zabo ku bigo byita ku bana bigatuma rero mu gihe umwana asubijwe mu muryango hari ubufasha buhabwa uwo muryango wamwakiriye habaho kuvugurura inzu zabo kubafasha kuvuza abo bana n'ibindi biborohereza mu mibereho yabo ya buri munsi ibi bikaba byarakozwe mu turere 22 bikaba byarafashije imiryango 952 irimo abana bafite ubumuga 888 nubwo bamwe mu bana bafite ubumuga bagiye bafashwa neza mu miryango imwe n'imwe ariko n'ahandi usanga abana bafite ubumuga bukabije badafatwa nk'abandi bana bagahabwa akato bakitwa amazina mabi ndetse ugasanga hari bamwe mu miryango nyarwanda bafata kuwo ubumuga bwatewe n'imyuka mibi amarozi cyangwa umuvumo runaka ni muri urwo rwego hatangijwe gahunda yiswe SMS technology mu rwego rwo kurengera umwana ufite ubumuga mu muryango mugari nyarwanda ibyo bigatuma amakuru y'abo bana yose amenyekana SMS technology ni uburyo dukoresha butuma tumenya ibibazo biturutse kuri ground hasi ku mudugudu mu masibo mu muryango kamara gukusanya ibibazo tukareba ngo muri ibibazo bino byakemurwa nande ibi byakemurwa nande ibyihutirwa nibihe tukabiha tukiha gahunda rero yo kuzagenda tubikemura muri iyo gahunda